First, abahanzi mu Rwanda bemere ko itangazamakuru ribafitiye akamaro cyane kuruta uko bafitiye itangazamakuru akamaro. Kuri ubu ngubu tusigaye tubona abanyamakuru baraba abastari kurusha abahanzi. Ndaguha fakti zigaragara. Umunyamakuru yabaye umustari kurusha umuhanzi ugereranyije n'imyaka yabanje. Umuhanzi yabaga ari hejuru ya byose, yabaga ari top of everything. Ariko kubera ko bagabanyije kujya muri media no kuba bagaragara cyane imbere ya za kamera kugira ngo abantu babinjoyinge, byongereye igikundiro babandi binyimiye kwitangamo bitambo bakagaragara inshuro nyinshi zishoboka. Ibaza niba wenda saga cyangwa ikibazo cya Sabe kiza kikibagiza abantu ko Bruce Melody yatizinze umushinga mushya bitwa bareke batwara iyo foto, niba yago ya uploading ikiganiro indirimbo wenda yitwa Sikosa bikayigabanyiriza wenda ukuntu yakabaye yigenda, niba ikibazo wenda let's say wenda cya Jay Squeeze na wenda natayikuni n'urugero kiba indirimbo wenda yitwa No One ya Kenny Soul na Neptune zikamera nkaho itasohotse, bivuze ngo rero abanyamakuru bamaze kuba top bari hejuru kurusha abasani. Kandi abasani nabo bafite imbaraga zo kongera kwigarura ngo bara uploadizing ngo mutobore dutange ibiganiro kuri za YouTube channel. Urasona indirimbo nshyashya nziza cyane mite nsohora amajwi ya Jay Squeeze mfite kuri Instagram kuko nyine itangazamakuru ryarakuze, twabonye abanyamakuru bashyashya bafite ama content meza yaba Instagram na TikTok bararikire kumva kureba video, ahubwo nabo bajyazajya basaba abanyamakuru ati se guys mwabaye muretse kwa uploading tugasohora indirimbo. Naje mbwire funny fact ariko nyine abantu benshi bashobora kunera amabuye. Abahanzi bo mu Rwanda nka mirongo inani na gatanu ku ijana ni abaturage. Abaki? Abahanzi bo mu Rwanda nka mirongo inani na gatanu ku ijana ni abaturage. Ugendeye kuki? Ntabwo ari abanyamujyi, ntabwo bashobotse, ntabwo bari active. Kimwe n'uko n'abanyamakuru ari abaturage. Industry yacu irimo abaturage n'abo bantu bari shapu. None se mwese mu rugero rwa hafi uraje ubiseke. Ni njye munyamakuru wenyine wo mu Rwanda wakoranye interview na Two Face DB ya Tubab muri Chess Awards. Ubwo zanye mukuru bari bahari bazari bahari benshi bonandusha icyongereza, ariko nyine nabaye umunyamujyi kubarusha kubonye mvigiraga nangara kuvuga icyongereza yigo nyine kuba unyumvireze kuri point bwana munyamakuru. Yes, reka nongere mbasuze nze bifurize komeza kubwa neza mu muri mudukurikiranye umunsi ku munsi. Mbabwira ngo turabakunda cyane kandi dukunda n'ibitekerezo mutugezaho, mutubwire yuko namwe mudukunda kandi muhora natwe gatanu kuri gatanu. Njye nitwa Muhire Jason, njye mukomeje kujya muwana mu biganiro bitandukanye tugeza hano kuri Maisha Entertainment, aho uyu munsi twagarukanye na Tycoon Ndahiro mu mwambaro wa Emirates Fly Better Visit Rwanda Aseno. Uyu munsi wabyongoje gute? Nezo gutyo ni ikibazo. Nyine bishaka kuba ari kwambara na Chelsea cyangwa se ukambara na Liverpool. Uyu munsi wambaye Aseno. Nuko nyifana tu. Ni ikipe mfana. Ndayikunda Arsenal. Okay. Ibyo birahagije, ntabwo twabitindamo. Iyo nje kugira ngo tuganire, bafite ibintu bitandukanye tuba tugomba kugira ngo tuganireho, cyane cyane ko tubera no kugira ngo twubake two gusenya ndetse twubake showbiz yacu. Uyu munsi nshaka kugira ngo tuganire ku tuntu dutandukanye, aho abantu benshi muri iyi minsi baba bibaza ati nirihe cyangwa se niki kintu kirimo gutuma usanga abahanzi cyangwa se usanga n'abanyamakuru batacyumvikana. Ejo ugasanga umuhanzi agira ikibazo n'umunyamakuru, ejo umunyamakuru agira ikibazo n'umuhanzi, ku giti cyawe mu mboni yawe ubona biterwa n'iki? Wenda nahera aho ngaho, wenda ku muntu wibaza niba abanyamakuru cyangwa se itangazamakuru n'abahanzi babanye neza cyangwa se hari ibibazo birimo, igisubizo ni yego. Igisubizo ni yego kubera ko
abanyamakuru n'abahanzi ntago bishimiranye ntago bamenanye neza ariko kutameranya neza bifite impamvu zigiye zitandukanye ubwo ngubwo nawe uzahabwira ngo bamenanye neza bizaba ari uburyarya cyangwa se bizaba ari ukurenzaho ariko ndasubira kuri mbere ko nsubira ko aho byahere cyangwa aho byaturutse nahubwira nyine current situation uko bimeze ubu ngubu naguciye mu ijambo mushaka kugira ngo tuze gutangira from the scratch ndahita amajya from the scratch ariko ndahera ahangaha ubu ngubu situation ukuntu imeze cyangwa se ibintu ukuntu bimeze hagati y'umunyamakuru n'umuhanzi ubu ngubu ntago umunyamakuru ari kwinginga umuhanzi ntago ari kumwinginga ngo please ngo ngwino dukore ikiganiro ngo please ngo ngwino mfashe mbese nyine ntabwo umunyamakuru ari gupfukamira umuhanzi uri kumva icyo kintu ariko na wa muhanzi gusaba serivisi umunyamakuru bisigaye bimugora bitewe n'impamvu we nari bite nsubira inyuma nkagusobanurira reka nsubireho byahere introduction y'itangazamakuru cyangwa se itangazamakuru riri online cyangwa se kuri social media hari za YouTube hari za Instagram na za TikTok ntabwo bimaze igihe kirekire mu Rwanda bimaze gufata umurongo nakita ko ari mwiza igihe cyabanje abanyamakuru bari bafitanye ubushuti n'abahanzi umunyamakuru akabwira umuhanzi ati ngwino mu kiganiro kuri YouTube channel yanjye ngwino mu kiganiro kuri televiziyo cyakintu kivuye kuri televiziyo kikajya kuri YouTube n'ubundi wenda YouTube ya televiziyo runaka n'ibiki byari byiza icyo gihe aho umuhanzi wenda abwirwaga n'umunyamakuru ebana agahita naza neje akongera akagaruka n'undi akaza ngira ngo wenda urabizi abaye mu itangazamakuru igihe kirekire ariko byagize igihe abahanzi bo mu Rwanda bikanga ko cyangwa se babona ko kujya kuri YouTube biri kubicira amazina cyangwa se kujya kuri YouTube kenshi biri gutuma bagaragara nk'aho ari bato cyangwa se bari kuba minimized bagera n'igihe barabihagarika cyangwa se bagera n'igihe bameze nk'aho bakora umyigaragambye silent baraganira ubwabo ku bwabo ati bya YouTube tubikatire tureke kujya ku ma YouTube channel ziratwicira ama image kujya mu biganiro bya televiziyo barabigabanya kujya ku maradiyo biragabanuka bibwira ko kuba bafite Instagram na TikTok bwite aricyo bizabamarira ariko icyo gihe byari ukwibeshya buriya promotion cyangwa se marketing aho iva ikagera iba ari marketing nubwo wajya kuri YouTube inshuro igihumbi hari abantu bashyashya bakubona nubwo abandi baba basanzwe ndetse wenda abasanzwe bakunda nibo benshi ariko hari bashyashya mu gukatakata aho ngaho around bari kugenda babona imaje yawe rero nyuma y'uko abahanzi basa n'abakoze akanama guhagarika kujya kuri YouTube channel cyangwa se gutanga ibiganiro ku macano byabanje kugora abanyamakuru kubera ko abanyamakuru bari bameze nk'aho content zabo 190% cyangwa se 80% zishingiye ku bahanzi umuhanzi yasohoye indirimbo baraza bayipremiyinge kuri YouTube channel baraza bayi tuvuge kuri televiziyo baraza bavuge no kuri radiyo ngira ngo waranabibonye ko abahanzi bitabira ibiganiro bya televiziyo baragabanutse n'abitabiraga radiyo baragabanuka ariko noneho birakabye kuri YouTube rero bikiba abanyamakuru nabonaga ari abasazi baravuze okay one YouTube zidutungiye imiryango zidufatiye ubuzima niho content zanyuraga nabo baricara sinavuga ko bakoze inama ahubwo buri munyamakuru ku giti cyarebye uko yabasha gusurviving adafite abahanzi yaravuze ndabaho gute mu gihe Bruce Melody ntamubonye ndabaho gute yego ndabaho gute mu gihe Kenny Soro yanyuma ikiganiro ndabaho gute mu gihe Juno yanyuma ikiganiro ndabaho gute mu gihe Wiz yanze kuza ndabaho gute mu gihe wenda Aline Sanataje ndabaho gute mu gihe Bwiza ataje ndabaho gute mu gihe Bushara agaragaye cyangwa se Kevin yanze kuza cyangwa papa cyangwa ndabaho gute rero babonye igisubizo nakita ko babonye igisubizo kirambye cyanaje kuba ingaruka ikomeye ku byo bari kunyuramo abahanzi kuri ubu ngubu abanyamakuru baricaye baravuga ko reka twikorere content ziri based kuri twebwe bwacu hari ukujya gusura abantu batishoboye hari ukuzana talents nshyashya ukazana nka Yaka ukazana Vava Imana muhiruko ridashira ukazana abantu nk'abandi bagiye batandukanye twabonye bariya ba twins bariya abagabo bavukanaga ukazana Kodoni Mbogo ukazana bariya ba Vava n'abandi ariko none bagera igihe none barabirenga baravuga gushaka abantu nk'aba ngaba kuba discovering cyangwa kubavumbura birasa n'ibigoyemo reka none tujye tuza tubyivugire njye kuri kamera yanjye nshaka ko umuntu uri inyuma ya kamera mbaze musubize content zibeho ubuzima bube ikintu byaje gutanga rero nyuma nka result twabonye kwanza harayizinze amazina y'abantu bashyashya twabonye amazina y'abastari badafite igihe kirekire muri industry ufite wenda Vava yaje n'ubundi ariko ntago aje nk'umuntu usanzwe abikora ntago azasohora album ngo isohoke ngo ibikorwa bya buri munsi uzanye uriya mukobwa yitwa nde
uriya ngo nuza ngo nubarishere wa Juno yego buramuzanye joyeuse uramuzanye uzanye yakamwana na mazina babaya abastari ariko ntago bigeze abi planingira ariko nubundi baraje kubyigana nyine muri industry icyo raza kuri kiganu kirebwe umuhanzi nasohora indirimbo ye ibura abantu bayireba kwera ko mega zashire kuri babandi bakozwe no kwivumbura kwabo bano bantu turi kubona abashyashya ba rising bakozwe cyangwa babaye raised kubera kwivumbura kw'abahanzi bivumbiye ku itangaza makuru bituma abana izo elema zindi zizo zirakorwa n'ubwo zidafite wenda impact iri serious cyane ariko hari icyo bamariye industry gusetsa abantu n'ibindi n'ibindi ariko byatewe no kwivumbura kwabo ubwo part ya kabiri ni hahanda abanyamakuru bavuze batoke gushaka wenda yaka gushaka nabandi nabandi bagiye bazanwa na social media zinabandi reka tubivunjemo kuba natwe twajya imbere cyangwa se bakitereka bakajya byivugira ukujya imbere kwa kamera kw'abanyamakuru byabongereye engagement byabongereye kumenyekana n'isura zabo kumenyerwa muri society binabongerera kuba bagira bagenenga viewership n'amazina yabo akurure mu biganiro bagiye bikorera ndaguha amazina abantu nka yego barayizinze cyane abantu nka Irene bararayizinga n'abandi kuri ubu ngubu tusigaye tubona abanyamakuru baraba abastari kurusha abahanze ndaguha facts zigaragara umunyamakuru yabaye umustari kurusha umuhanzi ugeranyije n'imyaka yabanje umuhanzi yabaga ari hejuru ya byose yabaga ari top of everything ariko kubera ko bagabanyije kujya muri media no kuba bagaragara cyane imbere ya za kamera kugira ngo abantu babinjoyinge byongereye igikundiro babandi binyemeye kwitangamo ibitambo bakagaragara inshuro nyinshi zishoboka ibaza Jackie Sumuzi Jackie afite yabaye umustari ariko subira back then Mamiaka yatambutse nk'itanu itambu cyangwa icumi tambutse nta muntu warayizingaga ngo abe umustari mu Rwanda adafite ikintu akora kizwi kabisa uri kumva ariko kubera ko abahanzi bagezeho bakabura harayizinze abandi bantu kubera ko bahawe attention bahabwa umwanya Jack akoreshwa ikiganiro n'uyu nguyu akoreshwa n'uriya it's a marketing tubitura baramu marketinze baramutangaje bamweretse isi aba umuntu ukomeye cyane bafite ngo rero bino biri kuba abahanzi okay nago hindi urugero niba wenda saga cyangwa ikibazo cya Sabe kiza kikibagiza abantu ko Bruce Melody yatizinze umushinga mushya bitwa bareke batwara iyo foto niba yago uploading ikiganiro indirimbo wenda yitwa Sikosa bikayigabanyiriza wenda ukuntu yakabaye yigenda niba ikibazo wenda let's say wenda cya Jay Squeeze wenda na Tayikuni n'urugero kiba indirimbo wenda yitwa No One ya Kenny Soul na Neptune zikamera nka itasohotse bivuze ngo rero abanyamakuru bamaze kuba top bari hejuru kurusha abasani kandi abasana nabo bafite imbaraga zo kongera kwigarura ngo baraprojizinga ngo mutobere dutanga ibiganiro kuri za YouTube channel cyane ko ibyo biganiro none ugitanga ushobora gusanga ushobora kugitanga ikiganiro kinarebwe wenda nk'amatiku wenda cyangwa se nk'analize umuntu yikoreye ku giti ngo baba bataye umwanya umunyamakuru muduhamagaje ngo nakire ngo babo ngaho wabahombye ngo yagutegeye ngo ugize iki n'iki yagutegeye ngo arakurishije ngo arakunywesheje ikiganiro kibwe n'abantu ijana rero ubu ngubu ikintu kiri kuba ni conflict hari conflict hagati y'itangazamakuru n'abahanzi ntago umunyamakuru turetse n'uburyarya ebana dusigiye twubaka content zishingiye kuri twiyebwe bwacu nge nago wambwira ngo Tayikuni wenda nkora kugitangazamakuru wenda ntago ngo kukimenshininga wenda ngo ndiruka inyuma wenda ngo yarunaka ngo bro ngo wasohoye indirimbo ngo se ngo waje tukaye premieringa why would I do that indirimbo ni yawe ukeneye ko nyipushinga abantu bakayibona si ngombwa kuba nakwiruka inyuma iyo ni mentality wenda yanjye nka Tayikuni ariko wenda ushobora no gusanga ari abanyamakuru babyumva gutyo indirimbo yawe wayisohoye ukeneye ko abantu bagenda kwireba kuri YouTube ugacuruza ukinjiza ariko si ndo kukwinginga ngo umva mu rugo ngo ngo umpe ikiganiro ngo kuri televiziyo ngo please ngo ngwino okay show yanjye wenda kuba wazamo kubera ko ufite abantu bagukunda barayishimira kukubona n'iki n'iki ariko mfite option nka 100 mfite kuba naza nkavuga kuri Kendrick Lamar utari bunangore impamagara kandi afite impact y'uruti yawe nakora kuri Diamond Platinum zinikoresha ama shorts n'utu video umuntu akishima first abahanzi mu Rwanda bemere ko itangazamakuru ribafitiye akamaro cyane kuruta uko bafitiye itangazamakuru akamaro kubera ko mfite hari option nyinshi hari ikintu bajya bibeshya abantu basane ngo urabona ngo radio ngo na televiziyo ngo byarahindutse ngo ubungubu ibintu ngo byimukiye kuri social media surayisanga social media usigayihanganira naho na General Benda hari bukurusha TikTok arakurusha Judy araza kurusha kuri TikTok Titi Blonde arakurusha kuri TikTok bakimenye TikTok barazifasha none inzira yabaye niyo kugenduka ukaproachinga mu TikTok akagufasha gupushinga proje yawe ariko iyo proje ari gupushinga barapushinga proje yawe niza abandi cyarimo ibaza ariko kubona nka platine ari kubyinana na nuza na Jojo Please challenge rero ibintu bitashoboka ibintu bitashoboka nyine kubera ko bakabaye kuba bara setting the standard ukabona The Ben ari kubyinana na Judy
muri challenge. You know, like they are putting too much efforts. They, okay, umusa nashobora kunyumva kanyumva ngo tayikuni ngo yatwatatse bla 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 bla. Oh yeah. Bageze giye bari yuvumbura. Bageze giye bumva ngo unakoze hitting ngo TikTok imiragende imirabyinwa challenge ngo Instagram iragenda ariko menya ko dufite audience dusavinga standukanye. TikTok ikoreshwa n'abantu b'abanyamujyi. Instagram n'abanyamujyi ariko dufite igice kinini cyane nk'abantu bano benda muri MTN wacu muzika festival bari gusangasanya gatare. Zagicumbi na Musanze ntagara aba TikToker ntagara no kuri TikTok indirimbo zawe zabyirwa na bari abantu indirimbo yacuranzwe kuri Kiss FM kuri Radio DC kwisibo radio kuri za BNB nandi ma radio menshi yayikinnye niho bazayumvira bakumva izo lyrics bakazimenya mu karirimbana iya ndirimbo bazabyina nuwo yibonye mu mafushusho ya the round about kiganiro cya ishusho radio nuwo yibonye kuri TV 10 wayibonye kuri KS2 kuri RBA kuri Flash kuri Sango TV uri kumva numuno akonye kuri YouTube nimo rabivugaho nuzavuga toke hari indirimbo nshyashya ndaramunye kugikana wende cyamaisha magic ari harabivuga reka ndirimbo yatuyibyine nurumva ko re audience nini wabuze urwanda ruri kwihuta nibyo ariko kugira ngo systeme cyangwa se technology abantu bayimenyere urumva bisaba igihe ubu ngushaka gusanga nanye ntaje gukoresha iPhone kandi nita ngo ndi smart yinga iPhone yaso imbizi kwa kuri bishyashya kuri ngiye hari abantu batarekera kumva radio nano kubazarekera hari abantu bakire ba televiziyo masaha yose abo ngabo ni buri gukorera bivuga ngo ngewe ngo namaze kuba umuntu wa danje ngo mfite drip za danje ngo bla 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 ngo bambonye ngo TikTok ngo no doesn't mean ngo Spotify streams Spotify ngo streams sawa nyine ni streams kandi bashaka umuntu audience ishaka umuhanzi wayizituye kumva rero izi conference zirahari ariko byatewe n'abasano bwabo basa naho bivumbuye bagashyiramo intera mu kugira ngo wende umuntu abe ya bafasha umunyamakuru nk'umuntu ugomba guhora basaba nicyo kintu babyishye nyine bo baragiye umva ko mu mitwe ya umunyamakuru n'umuntu ugomba kuba yakora approach buri gihe kuri bo ariko saba hanze bose hari babandi bumva ko hari abo bamaze kugera nibo bari bafite iyo mentality kandi iyo mentality nabo yarabafix cyangwa se bugezeho ingaruka uzabyibonera ubu ngubu turavuga Yago turavuga Sabe turavuga Emirene turavuga Tayikuni Ndahiro turavuga Jesquiza turavuga Philipita turavuga Rugaju Rigani turavuga Kenisi turavuga Scovia amazina abanyamakuru araje abamanini atwikira abasani urugero abanyamakuru bazamuka bakaba banini cyangwa se abanyamakuru kuba abastari ni benshi kurusha abasani mbwira nko mustari umuhungu w'umusani waje uyu mwaka nyankubwira abanyamakuru baje imyaka ibiri itambutse kandi benshi ese uno Diez Dora sai simbona nari mushyashya buri ara ngaho nyumvira kamarade uramuzi yego kamarade usuka abantu bamuzi se Emi leba Emi yego atari Emi arya uri yabo kugihe yitwa nde hari Emi kinege umureke hari Emi nyawe disikrema nisikrema nakintu amubwira arashinga YouTube channel y'umudamu we pa ibihumbi ijana bigata byuzura afite DCTV Rwanda yujuje ibihumbi ijana yaricaraho namutuka cyane ari cyenda kitereka kaminagura bakazunguka boss ni umuntu utazi ariko arakora bigakunda nyamakuru dumba nandirimba aririmbye nimwe ariko ufite izina rikomeye cyane Godfather afata imyanzuro afata imyanzuro mu gihugu nuba ngo nyine itangaza ko ryageze imbaraga ryageze power nyuma yaha abanyabiganiro bivuza abantu babyitabira wumvaga za bizabigenero byagira ngo bya Sunday night ngo zande banabaga bari excited kubera ko bagiye kumvamo abahanzi ariko nyuma yaho abahanzi baburiye cyangwa basa nabivumbuyemo baka ngo bagiye kurinda ama brand Sunday night sigeze bira kuri X kuri space bagiye ngo kurinda ama brand yabo ngo keneke icyo cyongaruka ziri kuba rero ubwo ngubwo umuntu agiye akabeshya ngo umubano w'abahanzi ngo n'abanyamakuru meze neza siko bimeze none abahanzi bagiye bahita bamera nk'aho bakoze specialization baravuga ati ngiye wacu naha ntabwo nyigomba kujya muri ruriya rugo niba wenda utanga ikiganiro kuri The Choice Live gusa utagihereza ishusho bivuze ngo bamaze kwirimita urumva nyine wewe urumva bibaye ariko hari abantu bakunda Tayikuni bashaka kureba The Roundabout kandi niba kubonamo barakwizereramo hari abantu wenda bakunda ikiganiro nka Ten Tonight cyangwa se wenda 10 plus utagiyeyo audience urayibura nyine twebwe abanyamakuru durana option nka sa twe dukora icyo bita kwigisha kumenyesha no gushimisha ndaza n'ingingo tuyiganireho ndayibaza umuntu wabivuga mu buryo busekeje abantu bishime abantu narwo bazibuka ko wasohoye indirimbo kubera ko bari kureba ibyako kanya twe dukora ibiganiro bya televiziyo bimari saha imwe n'igice iyo saha imwe n'igice kubayireba akareba irimo byose yabyishimira aketa yicomokera nina kuvuga wose urantwariye
nje ntago mfite inshingano zo kuba nakuvuga rega wowe ntago bampembera kubera ko navuze wenda Davis D cyangwa navuze Bruce Melody cyangwa The Ben cyangwa Kenisol cyangwa Juno ntago ari byo kontra nyina ngaruka ivuga kontra y'akazi ka ishusho nagivuga ngo uzavuga uyu n'uyo ya creating a content producing a content ntago waza kugira ngo content ngo ko nta ko nta Bruce Melody urimo ntago biri butambuka ngo na The Ben ndeba hano ngo na Medi nasara rubona ngo oya siko bimeze umubano abahanzi n'abanyamakuru warangiritse ariko byatewe mbere na mbere n'abahanzi ariko abahanzi byavuyeho niba abandi bibona nk'aho aribo bakuze byaniciye babandi batoya bari kuza arakantu nshaka kukubaza mu minsi yashize kagiye kabaho wigeze kukavuga ariko niwakinjiramo cyane aho mu minsi yashize wajyaga wo approaching nk'umuhanzi igihe byagiye bimba ku giti cyanjye ni ibintu mfitemo nk'ukuri ugahamagara nk'umuhanzi ukamubwira ati se bro imeze bite nabonye hari uburyo dushobora kuba twakoramo ikiganiro turi kubivugira kuri music nyarwanda cyangwa se uburyo wenda music yahinduka wenda tukayiteza imbere we ukumva arakubwiye ngo bro ngo nese ngo urabona ngo naza kuvuga iki ngo nandirimbo nasohoye ngo ubwo se ubwo naza kuvuga iki ngayumvira ibyo bintu wo bibona gute ubibonamo mu yihe suri imeze gute kuba umuhanzi ushobora kumuha problem ati kugira ngo ukomeze ugaragara cyangwa se kuri no spotlight nawe ubu yiriho uyu munsi bimusaba kugira ngo azeho ubwo yakoze indirimbo kugira ngo ahubwo yigaragaze niwe naba nandirimbo ahubwo avuga uko we wundagiye no kwishyira hanze rero ibyo bintu barabyitiranya cyane umuhanzi uvuga ngo ntabwo yaza muri media kubera ko ntandirimbo nshyashya afite ngo nese ngo ndaza kubwira icyo abantu nese muzima usanzwe nta bwenge bafite ntabwo ese kuganira ubuzima bwe ni branding uri kwimenyekanisha uri gutuma abantu batakwibagirwa nese uzasohora indirimbo nyuma y'amezi atandatu bore kugaruka muri interview burya bakubona nk'umuntu uri kuza atangira urugero tubishyire mu buzima bwa kinyarwanda cyangwa busanzwe uzongera kuvugisha abaturanyi ari uko wabyaye muje kwita izina hoyishoboka ubuzima bwose udafite umwana nyuma y'uko umugore atwite n'igihe yibarutse ukeneye ba bantu mu communicating kubera ko you see the person ariko ngo ngiye ngo najya muri media ngo ntago mfite ngo projet nshyashya umwana ngo mfite ka ipi ngiye gusohora ngo umwana ngo nzahita nkurabura nyine ubayeho nk'udahari kuko ucuruza umwana ntago ucuruza indirimbo gusa ubuzima bw'umusitari acuruza lifestyle ubuzima bwe bwose arabucuruza inkuru arazikora uzikora inkuru mbere yo gusohora indirimbo during and after production pre-production and abroad byose ugomba kuba ukora stories ariko niba yibeshya ngo ngewe ngo niba nta projet mfite ngo ntago njya ngo kwa Maisha ngo ntago mvugane na zero nyine urayicyura niyo mpamvu abahanzi bakora inkuru batinda muri kino kibuga nka Bushari Bushari buriya ntago acuruza indirimbo cyane we acuruza story inkuru nese indirimbo Bushari aherwa indirimbo ryari agiye gushyira album hanze yego ibaze ko yitwa Full Moon igihe ahereye yivuga ntago arayisohora kandi irarangira hari hariya ngo irimo karigrafi harimo indirimbo nziza cyane nyinshi harimo izitwa za kwezi n'izindi nzi album ya fresh ariko areba akavuga se n'ubundi ndayisohora ize kumfasha ikomeze neza ari muri turawusoje nawe uzana DJ Pius indi ndirimbo wenda yavuba arimo ni yo kuntu bitwa byuka buri buri na na turusha ubuhanga indirimbo no bitwa bamwibagiwe bagiye kuntu bayita ariko ndamuzi uriya munege niyo aherukamo reba ushari we aragenda agakora stories akavugwa akaba around n'abategura ibitaramo bakamutekerezaho kubera ko bigeze kubona stage nziza yigeze gukora ushari rero ntabwo bimusaba kuba afite indirimbo nshyashya kugira ngo atange ikiganiro kubera ko ibiganiro bye bimuhesha akazi natekereza icyo kintu kabiri ubushari ntabwo bango ngiye ngo mfite ngo new project nari ngo I'm coming after the project no banza urebe ubushari nica yawe ni iyihe ubundi ukorerwa ni iki nibyo akora indirimbo nziza ariko story ibiganiro agiye akora byo bamuziho cyane uzari ubwo ibiganiro biryoshye cyane kurambirwa bivuze ngo rero we yamaze kubona nyine strength ye ni yabonye imbaraga aho ziri urwego rwararuhuse nawe azi kuririmba nibyo ariko yamaze no kumenya ko gukora ibiganiro biramukorera bimuhesha akazi byakabiba ari isomo rero ahubwo kuri ibiganiro bifite impact ntabwo mvuze ko kuri ibiganiro ahantu hose habonetse oya ngo gukora ibiganiro bifite impact uretse ko nyine nta impact iba ntoya nubwo aba ari abantu 150 bakurebye hari umuntu uba wungukiye mu kukureba cyangwa se hari umuntu uba ugeyininze through the interview ahaye umuntu cyangwa se ahaye igitangazamakuru runaka so abasani rero muri iyi minsi bazakomeza abanyu muri bino bintu mu gihe bagiye kure y'itangazamakuru basohora indirimbo nshyashya nziza cyane yago ayitere kuri rokete indirimbo yawe urayirebera cyangwa uyiyumvire urumva urasohora indirimbo nshyashya nziza cyane mpite nsohora amajwi ya Jay Squeeze mfite
kuri Instagram. Kora ko nyine itangazamakuru ryarakuze. Twabonye abanyamakuru bashyashya bafite ama content meza yaba Instagram na TikTok. Bararikire kumva. Kureba video. Ahubwo nabo bajyazaje basaba abanyamakuru ati se guys mwabaye muretse kwa uploadinga tugasohora indirimbo. Kona nirabwiye nabwo yakantu gatukurushye abanyamakuru nk'urugero rwa hafi ugiye ubone ko ibintu byahindutse. Ushobora guhamagara mbwira nk'abahanzi top 10 y'abahanzi mu Rwanda. Mbwire top 10 y'abanyamakuru bakoze bavukoze inama. Hari imyanzuro yavamo ikomeye igira ibugire impact kuri industry. Kurusha iyo abahanzi 10 bakora ntigire impact kuri industry y'u Rwanda. Mbwira abahanzi 10 umva nyine bagezweho mu Rwanda. Abahanzi 10 se? Mbwira 10 bawe. Ngiye nkubita abanyamakuru banje. 10 ngo ndaje nafata muri category fata hose muri rusange rufata muri rusange kufuta ubwo duhera mu bitwa ko ari abakomeza utaza nishaza nyine bafate bose bose bizeye The Ben ugafata ba Bruce Melody oba babiri The Ben Bruce Melody aha ugafata abo babwiza nubundi basanga barimo kuzamuka uyu munsi fata bose 10 ugafata abo ba Juno ugafata abo ba Bushara ugafata abo ba na Keni mushyiremo na ba Keni ugafata abo na ba Element nabo babaye na ba Bulldog bashyiremo ugafata na ba Buda na Riderman mushyiremo ugafata nabo ba Green P ugafata nabo ba Fireman ego nubwo arekera nabo ba Bushari sibwo nibuzuye nubwo arekera nyine ndakubwira amazina y'abantu 10 bafite influence ikomeye cyane mu Rwanda kandi bavuga ngo bitwa ngo nabanyamakuru nubwo wenda bitaba ari professional ariko nabanyamakuru tugende yego yago wa mbere Sabe wa kabiri Emirene gatatu Philipita gatano Chita Magic tandatu DJ Brian Karine Jihad munani ubwo ngo biri kunsaba gushaka Godfather ndahita mu guterekamo nawe ndagutamo Godfather namugukubita yego ukiri kuriranganya amaso mbite ngukubita Decade Mujye kibitegeza mbite ngo wa Jesus kwiza kasuku. Mujye ubati se bigenze bite n'ite ngo kubita umuntu witwara kinze y'Imana. Mujye urebye ku ruhande ngo uvuga ati bigenze bite riki kibaye mbite ngo kubita Gerard Mbabazi. Eh uhindukiye mbite ngo wanita pendo. Byagenze bite Rusina ngita zanga. Ninde ufuye ninde? Mbite ngo kubita Sandrine Sheja byagenze bite bya ninde? Byagenze bite? Kubita ndibe umuntu ninde? My brother. Nandirimba kongera kumva. Ibyo ngo rero abahanzi bakeneye itangazamo kuri n'ukorana naryo neza. Simvuze ngo ripfukamire. Singomba kwinginga tayikuni cyangwa ngo Justin oya. Mwikihenura kwitangaza makuru. Kuko byaragaragaye ko itangaza makuru ridakoresheje content z'abahanzi rya survivinga. Nabwo se rya survivinga igiye kingana iki? Ariko byasha ko rya survivinga. Nabahanzi batagiye kwitangaza makuru ba survivinga ariko nabi. Yego. Nibyo uri kubona ubu ngubu. Indirimbo iraza ari nshyashya ariko inkuru ya Sabereti itwikira. Nta muhanzi ugikora inkuru. Uziko hari abahanzi basigaye bishyuza nabo. Bishyuza ngo interview. Buryo umutumire mu kiganiro agatabwira ngo mwana areze ngo ntese mwana ngo ko YouTube ngo zicuruza nyine ngo nshakira. Ngo yanshakire nyine. Nicyo kibona ese televiziyo zina. Kuko umuhanzi buri minsi umuhanzi ushobora gusanga aryamye ukwezi kose. Nta gitaramo yakoze. Nta ndirimbo yasohoyemo. Niza afite mu busidura zari amadeni nazo yigeze yishura. Gusa no kugira ngo aze mu kiganiro no kumutegera moto. Ibi ntabwo bivuze ko umurwa wo kugira ngo mbarwanye ariko ni ibintu bihari. Niyo reality. Nyama ko umuntu akubwira ngo mereza nk'ibihumbi veni, akubwira ngo ejo nzaguha ikiganiro. Ibyo ntabwo byakabaye turufu kuko niba bavuze kandi bakamuhereza n'ubundi nta kintu bigiye no gukora. Niba bavuze ngo wenda kujya kuri cano ngo cano ngirimo views irimo amafaranga. Na bafite cano azayigira ibiganiro cyangwa ajya nabicishaho. Ikindi yashaka kubikima kuri YouTube akabitanga kuri televiziyo kandi televiziyo nayo ibona amafaranga kuva muri commercials baje kwamamaza n'ibindi. Rero ntabwo buri kintu cyose wagiye. Nese igihugu nacyo kwishyuza kubera ko kirimo. Ibase kitwishyuza. Nese wakishyura iki? Kuburi mu gihugu birahagije gusa. Rero nanjye kuba umutungo w'igihugu. Rero nanjye nagufasha ukaza kuri channel yanjye nabyo birahagije kandi kuguhuza n'abantu bawe. Nibyo ndaba amafaranga araza ariko nanjye nabarandi nguhaye. Yego. Abantu barakumenye baguhaye ibitaramo, baguhaye ibiraka n'ibindi. Iyo platform yanjye utayijeho hari abandi batayizo. Twabonye garimo alternative. Mu batumirwa n'abantu no muri content. Content remo alternative nyinshi. Iyo mvuze alternative ni ibintu udakoresheje iki wakoresha iki ngiki. Muri economics ari cyo bita ngo ni substitute goods. Substitute goods ni ibicuruzwa bishobora gusimburana. Utari amashaza ngo yarishe ubugari, amashaza abuze warya ibishyimbo, ubugari bukamanuka. Utanywe Fanta Orange wanywa Coca. Urikumva icyo kintu
udateza imodoka watega moto mwese mukagera mu giye substitute goods niba uri busharukanye mu kiganiro ndazana nyogoye kandi kirarebwa ubuzima bukomeza uri Bruce wanyumye kiganiro ndazana wa mukobwa yitwa nde wawe ndingo ndazana Joyeuse ibintu bigenda of course wenda nago bimeze kimwe ariko nyine umunsi warangiye call it a day so don't sit there call yourself that a superstar and stuff umve ko hari man nta revu bagira ko byutamanuka nayo niyo mpamvu ruganda nka Coca-Cola ruhora rwamamaza kandi turaruzi twese uzwa ari ama ads advertisements za Coca-Cola zigitambuka nshyashya noneho Pepsi baracyamamaza MTN baracyamamaza kandi abantu bose barabizwa mu Rwanda risimu kade byiri hari Airtel na MTN ariko barashavuga twe twitwa MTN turahari dufite ibinibi wowe Mwese uru mustari kuruhirwe kuburyo wakera gukora promotion izina rya nibihangano byawe. Who are you kuburyo mvuta gukomeza gukora interviews? Nagwa rugero Coca-Cola iracyamamaza. MTN iracyamamaza. Cristiano Ronaldo arashinga YouTube ufite ibifaranga ariko arabareka nkore YouTube channel no akomeze kumbona wowe. My image. Uri ndengo njinango n'amanya utanga ibiganiro ngo brango ya. Wazanya ngishira kuri TikTok ngo byijyane. Mu Instagram byitware. TikTok si upload inzira kubaza. None se ngo interview ngo indirimba yikoze uti gutekereza iki ushobora igitekerezo cyawe rega nako je bintu rwose zigeye bintsetsaho ngo bize ngo buryo bwa marketing handi usanga ngo avuga ngo kuri Twitter ni nduyoboye ngo no brainer hari na communique aya yo ngiye byo nawe bihora none so ari ibintu bibeshye urumva audience ya Twitter ati TikTok ni nduyoboye hita bafata ubwo niba DJ Rubenda na Judy na Ruzana na Titi Brown nabande ubwo twagiye Instagram ni bande bayoboye ibade kati na baka bosa babona bande bose abo nibo ni wahita bafatwa YouTube ni bande bayoboye ndiri barebamo izaca nundi sanga zifite sidini wa TV station ni asanga akora uyavuga ngo tuzakuri kiganiro live banacyaprodinga kuri YouTube ubwo abandi kritikire nabo bazandika bitewe n'ibyo bintu ariko ibyo nibyo nashaze kugira ngo nge nivugire ku giti cyanjye ngwite n'uko nge ibintu bibona ikindi kintu cyaje kugaragara cyangwa se cyaje kutavugwaho rumwe ngo ni nko kuba hari abanyamakuru bitwa ko ari aba legend cyangwa se ari aba legend ngo uyu munsi batakigira ikintu bavugaho cyo muri showbiz ngo batiteranya n'abahanzi cyangwa se batiteranya n'abantu bo muri no industry ya music ibyo byo bibona gute ko ku munsi nka zero saga zibayeho ntago urabona umunyamakuru wa danje azanga bivugeho abacecetse eh okay byo bintu birimo cyane cyane ko nugerageje kugira ngo ubimubazeho mushaka kuba mwabiganira gutyo buceke ku ruhande ariko ataje kwa kuna kusanga kuresha platform yo ngabe yabigaragaza avuga ati ibintu byakagenze gutya mwaka bikoze gutya cyase bigahinduka gutya bivuga iki byose byabibangamira abahanzi cyangwa se music industry yenda muri rusange industry yacu iri collapsed cyangwa se industry yacu yabaye yafunze umunwa cyangwa se yahawe ruswa industry yacu yahawe ruswa muri buno buryo nago ruswa ni ngombwa ngo mpite mvuga ati fata ibahasha y'amafaranga nuzongere kumvugaho cyangwa ati ngwino ngo twara ahantu ngo uri byo kurya ntuzongere kumvugaho cyangwa se ngo urangire kireka ntuzongere kumvugaho ukuntu biho cyangwa bikorwa twese turi abantu tugira inshuti hari ukuntu ushobora guhenda guhura n'umuhanzi wenda witwa suma navuga nkande wenda mbese mpuye na Davis D amaye chance fresh umujing undi bikorwa byawe ukora man akiri icumi bimwe agafanta kubera ko ambwiye ko akunda ibikorwa byanjye mu marangamutima ya muntu psychologically uhita ubona umuntu ari umuntu mwiza kuri wowe cyane kubyo nshobora gukora ni ikosa ry'ubufu bate umuntu kwa nkunda koko kuko ndamuvamo kweri atarambwiye ko byo cuma guhari rya ruswa ariko kubera uburyo yibiguhaye yiguhayemo rebyo nshobora kuba byarabaye byinshi ugasanga ndaraki bigeze inshuti nka Bruce yamurangikira kandi cyo kuyemusinga ahantu urumva ugasanga ndaraki agize chance yo kubona Bruce amushakiye ndo brand ambassador ahantu runaka uwo muntu ugukora ibyo bintu ni nka guhaye deni ry'ubuzima bwe bwose nyine nka gufasha ubuzima bwawe bwose utazongera kujya umuvugaho yego nyine abago abuguhaye nyine inzi ibyo bihe byose n'urugero ariko bera none ku rundi ruhande mu buryo bwa muntu hari uburenganzira bakwambuye akwambuye uburenganzira bwo kuvuga freedom of speaking arekwambuye freedom of expression abayikwatse urikumva rero kugira ngo uziyambure icyo kintu cyangwa se wumve babaho nyuma y'ibintu byiza gukoreye biragorana no undi gukora ibyo ngibyo umuvuza atabona nkaho mugambane
You see that? Kandi ni buryo mwe nayo ibyo ariko sibyo nanone kuberako naga ari impuhoya kugiri kubera gisa ari wowe yafashaga gucyokira aka kimata ikune urumva so tarugikwiye wowe rero tugomba we need to move out of the box. Let us stop thinking about wenda ngo wenda runaka ngo yama ngo ugeze kumwandira akanyenyeri ngo nkenye oya ibyo bita fallacy appeal to pity muri philosophy ni ukugendera ku maranga mutima ugafata imyanzuro idakwiye nyine okay niba ari ubushuti n'ubushuti akose nyuma y'ubushuti ntago biri buhinduka akazi ndanakumena bavuga ati yo brother man nakuvuzeho uyu munsi wakoze ibintu by'ubufu yararahiye uncle ngo utayikuri ngo utakuri ngo urumugambanye ngo urinjajwa ngo urumwana we yes sir kubera ko nyine ntago wanzanye ega nta muntu wanzanye Jackson we nta muntu wanzanye nzapfa nakubonye uyu munsi nzabona undi ejo ariko njye ndinda ubumuntu bwanjye kurusha nyine ikindi cyose mu mutwe hanjye umutima wanjye ariko uzuko kutavuga ibintu kubera ko umuntu yaguhaye amafaranga kumva urashaka kuvuga ariko ukavuga ya baba we nubwo byita wumvise bya bintu ngo nari nkundiganya ijambo hari abantu baniganywa amajambo hano mu Rwanda bafite byinshi bashobora kuvuga baniganywa amajambo ewe ndashima ko nari muri abo ngabo ndi free umutima wanjye uri clean icyo ntekereje ndakivuga as long as mafite wenda facts n'ukuntu wenda ngikorera ubugororangingo nari buze kuvuga ibiboro by'urukozasoni n'ibiki byose ariko nyine industry yacu nuko imeze nuko yubakitse niyo ugerageje kuba wowe cyane hari abantu babikwangira bagakirageza kuba bagushyira hasi ndenga sagageze kumba mu mezi atambutse abantu bakora inama ngo bagire n'iki n'iki ariko ngende blessed kabisa nta kibazo kibi ngibyo nyuma sifite so I think nyine nuko industry imeze igikenewe ni ukwiyunga hagati y'itangazamakuru n'abahanzi kubera ko nta mubano mwiza uhari harimo tu groupe n'udusiko twinshi cyane umuhanzi ntabwo ari free kuba yamuvinga ahantu hose atekereza kuba yamuvinga bitewe n'abanyamakuru bamuguze urugero cyangwa se bitewe n'abo yizera abahanzi baba bigeze bagize umwiryo birya ku itangazamakuru wenda ntibabavuze ngo nakuzongera kujya mu itangazamakuru ariko birasa naho ariko babikoze bagabanyije appearance zabo mu mateleviziyo amaradiyo ama YouTube aribyo biri kubafekta now kubera ko buriya ntabwo ugomba kwigana abantu bose ntabwo abahanzi bose ntabwo ari ba The Ben man ntabwo abahanzi bose ari ba Meddy The Ben we inkuru n'itabi hari barayihimba barayikreye ariko ari wa muhanzi no gukoresha imbaraga nyinshi kugira ngo akreye inkuru noneho ntinabe inkuru abantu bagahita bayibagirwa urajya kuri Twitter ugatagiga abantu tugatubona ubwambure bw'umu DJ bwagiye hanze zero ukaba urayibonye nyine trend yawe ikaba yabuze urabwira abantu ko indirimbo igiye gusohoka ari nshyashya kumwe n'umunyamahanga iminsi ngaho 2027 kuri TikTok tayikuni ku ruhande aho ngaho yagiye kuri tele yakoze inkuru n'umuntu wavuga ati bombo kabale 1993 zo ngo rero content ntabwo ari abahanzi gusa n'abahanzi bige kubana n'itangazamakuru neza ntibaripfukamire ariko nibaryiyambura bakaryambura completely ingaruka bazaze facing kandi biri no kuzi facing Bruce Melody uyu munsi agiye gusohora indirimbo dore ko yanamaze kwiga amayeri yo kuba asigaye abanza gukora challenge ariko bikaza kurangira hari ukundi kuntu bigenze iriya challenge iyo yibonye gute indirimbo igiye gusohoka sound yayo ntabwo ari nziza sound ya challenge ntabwo ari harimo noise nyinshi cyangwa gusanga wenda ari agasampo wenda kindira nyine ni agasampo ariko agasampo karimo noise iriya proje niba ari kuri izasohoka yumvikana ntabwo izaba ari proje yumvikana fresh ni proje wenda ntabwo turumva igice cya BN yaririmbye part ya BN uko ivuga buriya BN ni umuhanga cyane mu makolabu yahawe amakolabu abikora neza yaba kolabu ya iRasta yaba mu ndirimbo afite na The Cool Gold n'izindi yagiye agaragaramo atanga amaverse meza hanyuma ni indirimbo nyine sinzi irabuze nabaye nziza yagerwa nziza na BN kubera ko niwumva beat yayo ni beat nyine ni indirimbo utabyina inshuro nyinshi ifite utumero twenda kuba twiza mu kuntu ajyane batari yafata ariko nyine harimo ntabwo yaririmbye ntabwo nyine urabona hari indirimbo ziba ziririmbitse bya kinyarwanda yaririmbye mu buryo bwa kizungu cyane nubwo atavuze icyongereza cyinshi ariko nyine ni kizungu cyane
Nisanze ngundu mono nazi nyine ni communication yani munye nisanze ngundu mono namenye kujye no muntu ashaka kamutindamo kumunyine kari kari ku rwego rwa hano nyine rero yashatse kugera bihanitse cyane nyine nyine kondira kubaya nyurya birimbyemo nyine sanaho ku processing biragoye ku biricinga biragoye okay shora kuzaba hiti kwerako nanga n'injye ugiye na hiti n'ubwo injye uyitanga igihe mvuga no kuvuga opinion yanjye cyangwa se nko kurebera muri rusange buryo ibintu bihagaze Ikindi ndirimbo mbona ko asohoye kuri pressure cyane ntabwo ari indirimbo asohoye yabyiteguye neza afite pressure ishobora guterwa n'ibintu birenze kimwe pressure yo kwitwa sowe tabaye nini nk'uko wenda bitekerezaga sowe se yabaye nini buriya nabyo birashoboka nakubazaga nyine sowe yabaye nini wapi gute ku ruhe rwego nyine kubera ko mu gihe iyo ndirimbo yasohotse abantu babanje kumva challenge cyane kurusha kumva indirimbo cyane ubwire kuko so we expectation z'abari abantu ntago ari izo babonye nese ari sowe na ogera indirimbo nini niyi ogera burana uko nyifata nk'indirimbo n'ubundi yari ifite ikintu wende hagarariye nese nazindi zari zifite zihagarariye zitakwaye nka ogera ariko ntago zageze ku rwego nk'iri aho yageze nyine nakubaje nanjye hasohotse indirimbo nyinshi z'amatora kuki ogera ariyo yabaye nziza kuzirusha akira ndirimbo ni nziza nibyo nakubwiraga rero nese ogera na nuze na sowe ni ihe ndirimbo nini ogera nuye yabaye roko cyane roko nese international ni iyi ubwo ni soko gute nyine aho yakoreye Nigeria shooting rwa Nigeria aho ni igihombo gishingiye producer audio munya Nigeria video Nigeria yego resulta ni z'u Rwanda nyine urwego ni Nigeria nyine yakoreye muri Nigeria ariko iraje ibaye indirimbo y'u Rwanda kandi nabwo ntije kurusha izindi zo mu Rwanda icyo ni igihombo kuko niba kuri Nigeria bivuze ko one you are expecting to gain a lot of stuffs cyangwa se audience nini ushaka kuyikora muri Nigeria cyangwa se ibe indirimbo iri international ko nabaye nini bakoranye cyangwa indirimbo mpuzamahanga ariko ntabwo ariko byagenze rero kuba sowe itarabaye nini nk'uko yabitekerezaga badaciyemo n'iminsi myinshi umuntu mu competitor we akumvikana mu ndirimbo ngiye gusigara ku rugo akavayo kerekanye let me push kugira ngo mera itanzana indi ndirimbo ije gutangira gukumira cyangwa se kwirukansa bari kunsiga no murugo buryo bitekereza kuri ngo muri opinion yanjye kuko indirimbo yabaye hit ntago uhita uyikurikiza urabanza ukayereka igacuruza nyine urabanza ugasigamo umwanya kabanza igacuruza uri kumva urugero ni indirimbo ya Commerce Ava ya Diamond buriya arabanje asohora audio ifite aka visualizer gato yari Chilaye Nkosi Diamond Platnumz na Harrison gutyo uramaje arisora after 2 months hanyura meza biryo ndirimba ihari ko amasaba ahubwo ari gukora ikintu cyitwa challenge rero barayi pushinga za TikTok Instagram ngabore basoba nyuma hisokeye challenge zabayiziye kuyipushinga marketing yayo ni iyi imeze gute abanze rero bafeelinga kuri marketing byumwereka banze mu Rwanda isoko wenda nabyo birashoboka yaragize nyine yari bonye rero abanze mu Rwanda kenshi bafeelinga nyuma y'umushinga isohotse bakora iki umushinga urokoresha nyuma yo kugiye hanze Diamond ni umuntu usohora indirimbo yitwa Commerce Ava ariko agahita sara ahantu hose ama challenge agahita nayibonera remix iri big agahita asohora video irimo Just on the Lulu muri audio utaramwumvishemo izo ni result zikiza promotion kubera ko audio yabanje gupromotingwa bigera nubwo Chris Brown ayibyina nyuma rero ita abona impact yuko bana murangaje sondalo mu ndirimbo ariko raso ndirimbo no yitangiye ibitambo byinshi ntabwo uri muri grinding ntabwo uri gukora challenge ntugomba kuruhuka so yindirimbo push hard push hard as you can push hard wende muri kubona kubikora kuri ubu ngubu no wenda huye n'izitizi nyinshi z'amasaga n'ibiki Kenny Sol ni uri urageza kubikora akabyikorera akabyina akabdating abantu ibintu bigeze kavuga no one is the number one song you know pushing uyu munsi hari amakuru avuga yuko Chris Brown ngo agiye kuzaza Kigali ndiyo zabaje mu gikorwa cyo kwita izina ingagi ndetse abantu benshi bakomeje no kubigira dute bavuga ati se uyu muhanzi uzabaje kwita izina tazagaragara mu bitaro byaho udafite wenda nka konseri ni wenda abantu bazabona mu nk'abanyarwanda mukunda ibyo byo tubyite nguke wowe wabyumvishe gute cyangwa se mu buni cyangwa se
Naga bahanzi bose bagomba kuza mu Rwanda ariko baje guperforming. Kubera ko nitwa Camera Kabelo yaje gusura ingagi yarongera arigendera na benshi baza bakongera bakigendera. Kubaza guperforming ni nundi mushinga n'indi proje. RDB niba ariyo ushinzwe ubukerarugendo n'ibice byose. Wenda bafite uburyo babitagetinze n'imboni yabo kandi buri igihugu bafite bizagira influence nene ku gihugu. Kimwe no kwenda niyaza guperforminga aririmba byari kugira influence ku gihugu, ariko ubu ni umwanya wa RDB niwe wabisobanura neza cyane kubera ko n'ubundi kureba secteur yawe y'ubukerarugendo aba event organizers nabo bipanga akazi bamuhamagara aze guperforminga kubera ko RDB nagaho yagaza na Chris Brown ngo naze guperforminga. Wenda bategura igitaramo cya Visit Rwanda akaza akaririmbamo byiswe gutyo Visit Rwanda Music cyangwa se Visit Rwanda Music Concert cyangwa se Visit Rwanda Festival byakunda. Ariko ubu ngubu bari kureba cyane mu gusura byiza n'ubukerarugendo. Yeah, like that. Twizere neza ko hari iki impact ishobora kuzamara nk'abahanzi wenda bazagira amahirwe yo kuba wenda bicaranye nayo wenda kuri pano cyangwa se kuri ya line. Abo si abanyarwanda. Ntabwo mba tuhazi neza n'abacinege badafite. Kubera ko tuzi neza ko muri kiriya gihe hari abahanzi baba bahawe inshingano zimwe na zimwe. Uribuka Trace Awards wa mu Rwanda. Uzi ko Narema yaje se? Barema, ba Davido, ba Diamondi, ba Juxi, ba Andy Wanyashiski. Nese ko rabaye vuyemo ni iyi. Ushaka gusanga wenda baritinye. Nese ubwo batinyuka. Niba uta approaching Diamondi, niba uta approaching Diamondi waka approaching Chris Brown. Urinde. Niba gutangaza ari nk'abumva azavanya hara kuri nje numva makuru wenda ukayumva, nabo bakayemenya ko umuntu azazi na. Wala uge tusanga nkanuza nka arina. Ugasanga Banabo yageze nta muryo utazi. Reka ari ikintu tujye birenga. Cyangwa se ugasanga Davido yageze nta muryo utazi. Ndaje mbwire funny fact. Ariko nyine abantu benshi bashobora kunera amabuye. Abahanzi bo mu Rwanda nka mirongo inani na gatanu ku ijana ni abaturage. Abaki? Abahanzi bo mu Rwanda nka mirongo inani na gatanu ku ijana ni abaturage. Ugendeye kuki? Ntabwo ari abanyamujyi. Ntabwo bashobotse. Ntabwo bari active. Ubu ni ubwano bari active ni bake cyane. Ni ba Kivumbi King, ba Mike Kayihura. Abo nibo bita ko ari bari active ari Kenny K-Shirt. Kamwe ndagurira na fax rega. Impamvu ari act ari wenda ngo urenga urugero nka Kivumbi. Mwite mvuge ko ari umunyamujyi cyangwa se ari smart. Uri Kivumbi ku myaka yawe mike, ufite talent urabizi ariko ukora na approach. Uzanye A-Pars mu ndirimbo yitwa Captain. Uragizanye Joshua Baraka, umuhanzi ukomeye muri Uganda. Ugiye muri Kenya Plus 254 uzanye umuntu witwa Mville the Storyteller. Uri kumva? Ariko kandi ntabwo ugarukiye aho ngaho. Uragiye uzanye umuntu kuri album yawe. Ninde muntu yazanye wundi? Yazanye Mville the Storyteller. Sinzi undi muntu yazanye kuri iyi album ye. Bigaragaza uburyo ki uriya mupeti cyangwa se Kivumbi ari smart, ari umunyamujyi. Nyine urakubona aho guprofita ubwira yo let's do this and this. Then bikagira umusaruro. Ariko abandi usanga ari abaturage nyine. Wenyine ni umubaze kuririmba gusa. Kuvuga ngo aradiringa business ngo aragenda ngo Diamond Platinums yaje mu Rwanda n'indirimbo yitwa Hallelujah na Morgan Heritage. Hallelujah. Iriya ndirimbo yakorewe mu Rwanda. Korabo yasabiwe mu Rwanda itangirwa mu Rwanda. Wabonye impact byageze. Rero abahanzi mu Rwanda 85% ku ijana n'abaturage. Ntabwo bari sharp. Ntabwo bazi kudiringa. Nyine baraho nyine. Barakonje nyine. Barakonje nyine. Ku buryo ushobora gufata Bruce Melody wagiye kwa Ntabwo ngiye mvuze Bruce Melody namuvuze. Ndio wasanga ari muri 15 gasigaye wenda. Ngiye mvuze 45 y'abahanzi mu Rwanda n'abaturage they're not active. Ntabwo bazi guprofita amahirwe n'abantu nyine baba baraho bari mu bukonje baraho. Urabona umuhanzi w'umunyamerika araje Rwanda fighting amugereho umubwira ati byibuza se wa bimeze bite. Nushaka kuzahiga imemo. Umwe ni foto rega. Neza ubone mani foto byibura. Ni foto ntazo tujye tubona. Nubwo avuga ati ubeshya abantu mere nka Diamond twese ati coming soon projet danahari bibuze ucuruzemo none se urumva atari kuba mushapa atari kumunyamujya banza mu Rwanda kenshi ati twaganiriye byinshi nyinuka nabeshya ubeze kuri umuhanzi kubeshya byo babeshya ibintu gusa bidari ngo nubagize ibihe byiza iyi nzu yeye ati was good to meet you nizere ko ibiganiro twagiranye bizabyara umusaruro ni umunyamujyi mani ibihazi byo mu Rwanda ntabwo ari abanyamujyi abanza mu Rwanda ntabwo ari abanyamujyi nani gatanu ku ijana ni abaturage bazajya bazana banuza ba koca aribo bavuga icyongereza yeboro wenda ushobora kubiseka ariko ni funny fact nyine ni akantu karaho ni fact ariko isekeje nkubwiye ngo umuhanzi ni umuturage wumva ni kukubeshya wumva umuturage ari wa muntu nyine utazi ibintu
na Simo nuko nabanyamukuru ari abaturage. Eh. Industry yacu abaturage nabo abantu bari sharp. None se mese mu rugero rwafi. Uraje biseke. Ninge munyamakuru wenyine mu Rwanda. Wakoranye interview na Two Face DB ya Tubab muri Chess Awards. Ubwo zanyamukuru bari bahari. Bazari bahari benshi. Bonandusha icyongereza. Ariko nyina bayo munyamugi kubarusha. Kubonye mvigira garangara kuvuka icyongereza. Kuba yigo nyine kuba unyumvireze kuri point bwana munyamakuru. Kuba munyamugi si kuvuga icyongereza kinshi cyangwa cyiza. Gitinyo. Nuko menye ndakora iki hehe ryari? Na gute? Nago ryo Two Face DB ya Tubaba. Ari mu African Queen from Nigeria. Yaraje mu Rwanda. Ariko sa mutunze mikoro ni bande. Nge mfite na facts. Ubwire ngo aka video kamenemo ukereka abantu. Kuba munyamugi kuba sharp. Cyo tubura nabahanze abaye gutyo nyine byaje tubona ibintu byiza mera nka hamuna izo ragigira kikira nyine ugenduza za ko single gain ubwire ruga ruga ikubitemo uri Rayvanny tetema ariko uyu kubitana no witwa Maruma waraho ngwa none ngo washaka kugira ngo umushiki wacu international utari sharp utari active samira wa muhanze wo muri Tanzania nabonye aka interview akavuga ngo ni gutuvuga kutanzi Kuchangi wangu yeye nangu na televizo mwajira. Eee, yungu ita TID. TID mnyama. Njine uja. Ati mgiru. Tuka na kumuza nchiga nwecha atu. Wasozi ya ba. Wasozi ya usabi chaba hanzi nyarwanda. Muru sanje. Wababgira kuideburi ya hichi. Kujira ngoni. Bula wanaba wakumeze wajirute. Bate. Witezi nga umobitu kuchanga seba. Duteze nga umobitu. Kwa kumu hanzi. Uja minye kanye. Nijubuga vumu uja bijanga. Biku na chochira minye kanye. Okay na avuga ngo muziki w'u Rwanda warakuza ariko abakora ntago bakuze. Baragirwa ihe inama. Nibakure bamenye gukora ibintu by'ingenzi binafite impact. Bareke kugendera mu kigare. Bareke kwirya kuri media houses. Bareke kwirya kwitangazamakuru kubera ko buriya nakivuje ko abanzi bose bakiga ikintu bita marketing. Buri umenye marketing ngo ni iki? Mane wa ebana nanubwigoye marketing. Marketing igizwe n'ibi bitatu. Murabivuga. Ni reach, frequency na continuity. Reach na abantu bawe, na abantu ibintu byagezeho. Frequency nuko bangana. Continuity ni igihe bazakomeza kukubona. Ariko kandi hari ikintu bita life product cycle, ubuzima bw'igicuruzwa. Hari ikintu bita introduction stage, growth stage, na decline stage. Introduction stage nuko akunda igicuruzwa kiba ari gishyashya ku isoko. Marketing iba ari nini. Urabisokuza ukavuga afite igicucuko gishyashya kiniki growth stage handa abantu bamatangiye kukimenyekana kukimenya cyamaze kuba igistar ariko haza phase ya nyuma ari yitwa decline stage ubugiye kuzima product nyina abantu bayimenye ariko barayirambiwe impamvu byitwa life product sako ni ruziga bihora bizenguruka iyo byabaze kuba like bya decline nze byagiye hasi cyangwa igicucuko cyake kitagikunzwe nka mbere ubitusubira kuri ya phase ya mbere introduction stage kora promotion none gera kuri growth ariko ubizi neza kubgomba kumenya ko bigomba kujya kuri decline again ugahora wa updating ni sako nimavu nabwiye Coca-Cola bahora boba promotion kwazanya. MTN kwazanya. Promotion ariko umuhanzi ngo ngiyewe ngo nzangaruka ngo nuko ngo nzanya ngwindirimbo ngo ni mugiye nayo ufite uraba nyine wazimye ngo nacyo niyo mpamvu usohora project Watinda yugarutse kubona nk'umuntu wa nka upcoming artist. Kandi iyo introduction stage uje gukora ntabwo ubishyira imbaraga nk'inzo wagombye kubishyira. Mana ngerekanye nenda nababaye. Mwakoze kuza mwese turabashimiye cyane. Naringiye nka Sky 2.